Yesu ashimwe. Turabashuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu ndetse n'umukiza w'ubugingo bwacu. Tunejejwe no kuza kuganira namwe kuri ijambo ry'Imana. Reka dusome mu gitabo cy'Itangiriro ibice 33:11. Genèse 30 verset 11. Zirupa umuja wa Leya abyara Yakobo umuhungu. 11 Leya aravuga ati mbonye umugisha, amwita Gadi. Yesu ashimwe cyane. Dusubira no mu gitabo cya Abami ba kabiri ibice 5 ku murongo waho wa 10 kugeza ku 14. Elisha aherako amutumaho ati genda wiyuhagire muri Yorodani 7, umubiri uzasubira uko wari uri, nawe uzaba uhumanutse. Namani abyumvise arakara, arivumbura ati nahoze ngira ngo ari busohoke ahagarare atakambire izina ry'Uwiteka Imana ye, arembarembye n'intoki hejuru y'ibibembe ngo ankize. Mbese inzuzi z'i Damasiko abana na Fapa ntiziruta ubwiza amazi yose y'Isiraheli? Sinabasha kuziyuhagiramo ngo nkumanuke. None nuko arahindukira arigendera arakaye. Abagaragu be baramwegera baramubwira bati data, iyaba uwo muhanuzi yagutegetse ikintu gikomeye, ntuba wagikoze nkanswe kukubwira ngo iyuhagire uhumanuke. Nuko aramanuka yibira muri Yorodani 7 nk'uko uwo muntu w'Imana yaramutegetse. Uwo mwanya umubiri we uhinduka nk'umwana muto, arahumanuka. Reka dusome nanone mu Itangiriro 12 hanyuma tuganire ijambo ry'Imana. Genèse chapitre 12, Itangiriro 12 kuva ku murongo wa 1 tugera ku wa 3. Uwiteka ategeka Aburamu ati va mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe uzabe umugisha, kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha, kandi uzakuvuma nzamuvuma, kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Yesu Kristo nashimwe cyane. Bene data, ijambo tuganiraho uyu munsi riravuga ngo menya ko uri umunyamugisha. Menya ko uri umunyamugisha. Abantu benshi babayeho mu buzima butari ubwabo, wenda kubera kutamenya cyangwa se kwanga kumenya. Ndabivugaho kutamenya cyangwa se kwanga kumenya. Leya yaje kubyara umwana, umugaragu we Yesu yaje kubyara umwana amwita Gadi, bivuga ngo amahirwe. Urebye mu busobanuro bwa Gadi biravuga ngo amahirwe cyangwa se umugisha, la bénédiction ou bien la chance. Menya ko uri umunyamugisha. Bibiri tubwira hano mu gitabo cy'umuhanuzi Hoseya ibice 4:6, ubwoko bwanjye burarimbutse buzize kutamenya. Mon peuple périt par manque de connaissance. Ubwoko bwanjye burarimbutse buzize kutamenya. Ngo kuko wirengagije kumenya, nanjye nzirengagiza urubyaro rwawe, nanjye sinzemera kumbera umutambyi. Kutamenya bituma umuntu ahura n'ibibazo bigoye cyane. Icyambere, nutamenya Imana izaguta. Icyakabiri, ntabwo izemera kwibera umutambyi. Icyagatatu, urubyaro rwawe na Imana izarwibagirwa. Menya kuri umunyamugisha. Numenya kuri umunyamugisha,
genda uzifata nkuko umunyamugisha akwiriye. Yesu ashimwe cyane. Turabigarukaho neza. Aha no mu nkuru ya Namani, umunyasiriya yarakomeye, yari intwari ku rugamba, niwe umwami yakoresha kugira ngo ajye kurwana n'Abisiraheli, kuko iteka ubwo yarwanaga yaraneshaga. C'était vraiment un vaillant militaire, un officier militaire. Noneho nubwo yaneshaga urugamba rufatika rw'imbunda, nubwo yaneshaga abantu bityo barakomeye, ariko ku mubiri we yari afite ibibembe. Yambara agasengeri, akambara agatisheti, akambara ishati, akambara umwenda gisirikare, agashyira hejuru n'ikindi gikoti cy'imbeho, agahambira sentire, ariko hejuru hasi ya byose yabaga abishiye ku bibembe. Yesu ashimwe. Ibyo bibembe byaramujenaga, bivuga yuko yari afite uburiri bwe n'umudamu uburiri bwe, n'abasirikare baramwubahaga, ariko bazimo databuja igihe cyarageraga aho gukomandinga, aho kurwana, aho kwerekana icyerekezo cy'intambara, akikwatagura kuko yamumereye nabi. Mwere data, menye kuri umunyamugisha, kuko bizagufasha kugira intego, bizagufasha kugera aho ugomba kugera. Dore cyafashije Namani kugira ngo umugisha wawe ugeremo, icyamufashije ni ikintu cyoroshye cyane: kubaha. Arebye ugukomera kwe, arebye urugendo yakoze, arebye impamba yari afite, arebye abantu bari bamuherekeje, aza guhura n'igisubizo kitangana nuko yiyumvaga ameze. Yari azi ko ari generali, yari azi ko ari umuntu ukomeye, kandi nibyo yarakomeye, ariko gukomera kwe ntabwo guhuriye n'umugisha Imana itanga. Iyo Imana guhaye umugisha, bigukomeza kuruta uko wakwikomeza cyangwa wakomezwa n'abantu. Haleluya. Elisha mtumishi wa Mungu, Elisha man of God, arareba ukuntu aje n'ukuntu yateye ubwoba umwana wa Isiraheli, yohereza un message ati mwende mukamwelezee aende ndani ya mto Jordan, akaingia ndani mara 7. Ungerakara none kenshi ibitujyana mu bisubizo biratubabaza. Amasengesho yo kwiriza ubusa, kutirwanirira, kutagira ikiburi, kubaha, guca bugufi, gukunda abanzi bacu, kenshi biraturakaza. Baramboneranye ngo ngiye gusaba imbabazi. Menya ko uri umunyamugisha, bizatuma wifata nkuko abanyamugisha bifata. Ikintu cya mbere ni ukubaha. Inzira z'Imana zitandukanye kure n'inzira zacu. Les voies de Dieu sont de loin différentes de notre. Ibyumviro byacu nta namwe bihuriye n'iby'Imana. N'Imana igusabye kubaha, ni akantu koroshye cyane kugira ngo kwinjiza muri dimension yawe y'urukundo ndetse na elevation ya freedom, ntaho byava atari muri obedience. Imana yifuza ko tuyubaha kurusha ibindi byose bibaho, kurusha titre, kurusha amafaranga, kurusha imiryango, kurusha gukomera kose. Ibyo byose ku Mana ni nothing. Ikigushakaho ni ukuyubaha. Donc kuko inzira z'Imana zitandukaniye kure n'izacu, kandi kuko Imana yifuza yuko tuyubaha kurusha ibindi byose bibaho, aho ni wazingiye imigisha yacu. Cya gatatu nanone, Imana ishobora gukoresha inzira iyo ari yo yose shaka kugira ngo
itugeze mu migisha yayo cyangwa se mu migambi yayo. Imana inzira zayo zitandukanye kure n'izacu. Umva impamvu tugomba kuyubaha. Inzira z'Imana ntaho zihurira n'izacu. Icya kabiri, Imana igushakamo kuyubaha kurusha ibindi byose bibaho. Icya gatatu, Imana yakoresha icyo ari cyo cyose kugira ngo igere ku ntego yayo. Kandi intego y'Imana ni iki? Ni uguhesha umugisha. Ntabwo uzi aho uzacisha. Namani nta muntu wamukozeho. Namani nta muntu wamufashe ngo amwirize mu mazi. Namani nta muntu mwaturiye ijambo ngo wabibembe ngo ndoka katika jina la Yesu. Oya. Namani yumviye gusa. Aragenda wenyine yinjira mu mazi. Aribira. Rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi. Avuye mu mazi asanga umubiri wahindutse. Turi mu kwezi kwa karindwi. Imana igufashe mwene data. Bya bibembe, za soni, za komplexe, za ntambara, bwa bukene, biryo byose byakubuzaga kwitwa umunyamugisha, kwitwa umunyamahirwe. Reka muri uku kwezi Imana ibiguhe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Gadi wavuke, amahoro yabavuke, umugisha wavuke mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Yesu ashimwe cyane. Ariko kubigeraho, la répétition la mère de science. Reka mbisubiremo. Kintu cya mbere zirikana yuko Imana inzira zayo zitandukaniye kure n'iz'abantu. Icya kabiri mwene data, zirikana yuko Imana ishaka, Imana itegeka ko tuyubaha kurusha ibintu byose bibaho. Icya gatatu, inzira z'Imana ni nyinshi kugira ngo isoze imigambi yayo ku buzima bwawe n'ubwanjye. Niyo mpamvu rero tuyubahe, ntitwicire inzira izo ari zose mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Kwezi kwa karindwi, Gadi wawe avuke, amahirwe yawe avuke, umugisha wawe uvuke, ibitangaza bivuke. Ahangaha la seule condition ni obéissance, ni ukubaha. Turayibona nanone kugira ngo amahirwe yacu, imigisha yacu igerweho. Tujya mu Itangiriro 12. Aburahamu Imana amugendera amubwira ngo Aburahamu, va mu gihugu cy'iwanyu, va mu muryango w'iwanyu, ujye aho nzakwereka, aho ngaho nzaguhera ibintu 7. Bene data, mu muhamagaro harimo obéissance totale. Iyo wagende mu muhamagaro nk'uko Imana yaguhamagaye, ukabyifatamo neza nk'uko Imana ibishaka, harimo imigisha 7. Kugira ngo bijyemo neza, hari ahantu ugomba kuva muri désobéissance, mu bigirwamana, muri orgueil, mu isi, ukabivamo ukajya mu gihugu Imana ikwereka par la foi. Alléluia. Aho Imana igomba gukorana nawe isezerano. Ntabwo Imana izasezerana nawe muri karande ziwawe, muri kamere yawe, mu bwibone bwawe, mu kwisuzugura kwawe. No. Inzira z'Imana ntaho zihuriye n'iz'abantu, kandi icyo Imana ishaka ni ukuyubaha kurusha ibindi byose. Icya gatatu, ntabwo uzi aho Imana izaca ije gusohoza imigambi yayo ku buzima bwawe. Niyo mpamvu Aburahamu yemeye ava kwa se Tera, aba mu gihugu cy'Abakaludaya, ajya ahantu atazi. Cyakora yarazirikanye ijambo rimwe ngo aho ngaho niho nzaguhera umugisha. Amenya yuko ijambo Imana yavuze iri inyuma yayo kugira ngo isohoze. Uri umunyamugisha, bizirikane. Aho uzajya hose hamwe n'Imana, uzagera ahantu Imana izakorana alliance cyangwa se izasohoza isezerano ryawe nayo kugira ngo witwe umunyamugisha. Bigomba iki rero? Kuzirikana umuhamagaro. Ubushize nabwo ko ari umuhamagaro y'ubwoko 2, umuhamagaro wo gukizwa n'umuhamagaro wo korera Imana. Kandi iyo yombi c'est possible, kandi icyo Imana ishaka
yuko iyo mihamagaro yombi itubamo kubaha Imana no gukizwa muri Yesu, icya kabiri tugakorera Imana. Niwo muhamagaro twahamagariwe. Ntabwo abantu bazakizwa batabonye guhinduka kwawe, ntabwo abantu bazakizwa batumvishe temanyaje yawe, ntabwo bazakizwa batabwiwe ijambo na Aburahamu aremera. Ubwo Imana inyemereye umugisha, ni Imana itisubiraho, ni Imana idahinduka, ni Imana inyuma y'ijambo ryangu risohoze, ndemenziza ibyo wacu byose ndagiye. Imana muhaye amagambo arindwi. Irya mbere, nzakugira ubwoko bukomeye. Mwene data, gukomera ntabwo dukomezwa n'abantu. Yurebye ibya politician ashobora gukomera agategeka kica gakiza, ariko igihe avuyeho gusa amateka ye ahinduka ubusa, bamwishyuza cya cyoro yihaye cyose bagakimunyaga, yewe no muri gereza akajya muri gereza. Ariko Imana yakuzamuye, Imana yagukomeje, isi yose arabimenya, amadayimoni arabimenya, indwara zirabimenya, ubukene burabimenya, n'abafite imitungo bose barabimenya, bakifuza kuyizana iwawe kugira ngo ibe sekurize. Nzakugira ubwoko bukomeye. Icya kabiri, nzaguha umugisha. Mu gitabo cy'Imigani 10:22 ngo umugisha Uwiteka Imana itanga niwe utungisha, niwe uzana ubukire. Ubutunzi, ubukire buva ku mugisha Imana itanga. Mu yandi magambo, Aburahamu Imana imusezeranije kuzaba umutunzi, Isirayeli no murisha. Icya gatatu, nzogeza izina ryawe Aburahamu we, niwemera umuhamagaro ngo uhamagaye, niwemera ko naguhamagaye kugira ngo ukizwe kandi unkorere. Wowe unyumva, zirikana ibintu byombi. Imana guhamagariye gukizwa no kuyikorera, kandi nubikora Imana izakugira kerelezo, Imana izakugira ubwoko bukomeye, tu seras grand. Icya kabiri, Imana izaguha umugisha, tu ne manqueras de rien, bikubwije ukuri. Icya gatatu, Imana iza kwihera umugisha, nta kibi kizegera ihema ryawe. Yego duhura n'intambara, ariko kubera ibisezerano rya Aburahamu, nibwo intambara zaza, hari Imana iturwanira, avuze ngo je serai l'ennemi de vos ennemis. Rabo shakaraba, je serai l'ennemi de vos ennemis. Iyi Imana yahagurutse rero mwene data, ikagenda imbere yawe ari umuriro ukongora. Iyo abanzi bawe bagurukiye, Imana ihinduka umwanzi w'abanzi bawe. Imana ifata urugamba rwawe ikarugira urwayo, Imana igasohora intwaro ntoya n'izikomeye, Imana ikakurwanirira. Ndakubwira ngo niwemera umuhamagaro wawe, ukitaba ko Imana ikwakira, ugakizwa kandi ukemera kuyikorera, Imana izaba umwanzi w'ababisha bawe, Imana izakurwanya intambara zawe zose. Yego bazaguruka, bazazira mu nzira imwe, ariko bazasubira mu nzira zirindwi. Mwene data rero, haguruka wakira agakiza, haguruka wakira ukorera Uwiteka Imana, hanyuma nayo izaba umwanzi w'abanzi bawe. Haleluya. Nzaha umugisha abakwifuriza umugisha. Amina. Iyo uhagaze mu muhamagaro wawe neza, Imana ishakisha abantu hirya no hino bo yahesha umugisha. Abo ni bande? N'abantu bakwifuriza neza, n'abantu baguha umugisha. Imana nayo ibitabo mbabwije ukuri, nubwo biravuga ngo niba bahaye itase imwe y'amazi kubw'izina ryanjye, kubw'umuhamagaro, kubw'umurimo mu nkorera, hakagira umuntu bazimana itasi imwe y'amazi, mbabwije ukuri ko umuntu muzamuhesha umugisha. Kandi mwibuke yuko haramutse cy'umuhanuzi Yesaya ibice 44:26, ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana ikomeza amagambo y'abagaragu bayo, amagambo turakuba avuye ku mutima twanezerewe. Imana irakurikirana ikashira mu bikorwa. Umugisha tubaturira ntabwo ari uw'amagambo, ahubwo ni umugisha bahesha n'Imana dukorera.
ngo nzaha umugisha abazabifuriza umugisha. Bene data, dufite intere yo kubaha, yo gukunda, yo guhesha umugisha abakozi Imana, kuko icyo umukoreye Imana irakikwitura, icyo umuhaye Imana irakikwitura. Nzaha umugisha abazabifuriza umugisha, nzarwanya ababarwanya. Icya karindwi, muri wowe nibo imiryango y'isi yose izakomoka. Mu yandi magambo, il y aura des générations à disparaître. hari amateka azibagirana, ariko muri wowe amateka mashya akavuka. Imiryango izakomoka muri wowe mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Abrahamu rero yaremeye, arahaguruka ajya aho atazi, ariko nubwo atahazi Imana irahazi. Ejo hazaza ntabwo hazi, ariko Imana yawe irahazi. Imana yateguye ahantu izajya kwagurira ubwoko bwayo, izajya gukomereza ubwoko bwayo, yiteguye kubavana mu gihugu kirimo ibigirwamana, ibajyanye mu gihugu bazaramya Imana, mu gihugu Imana izasorezamo amasezerano, ibavanye mu gihugu cy'ibishushanyo, ibajyanye ahantu bazasenga Imana bigacamo, ibavanye mu gihugu cy'ibishushanyo, ibajyanye ahantu bazajya bibutsa Imana amasezerano yabo. Imana nezezwa yuko tuzi uburenganzira bwacu, Imana nezerwa yuko tuyisabye bijyanye n'uko yatubwiye yadusezeranije. Abrahamu aremeye, yarimutse, aragiye ahantu Imana izasohoreza amasezerano. Mwene data, ndakwinginza ngo wumve, witabire, wakire Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, hanyuma wemere umuhamagaro wo gukorera Imana. Udakoreye abantu, ukoreye Imana. Udahatirwa n'abantu, ukoreye Imana. Responsabilite yacu nk'abashumba ni ukubinjiza mu mihamagaro. Ni ukukwinjiza mu mihamagaro harimo ibintu bibiri, harimo encouragement, harimo no kugucyaha no kuguhana, kugira ngo ukamilike neza, uzagere kuri statut parfaite, uzagere ku murongo ukwiriye. Niyo mpamvu bene data, utagira coach, utagira umubyeyi, wowe nguwo ajyanwa nande, akochwa nande, afite ikibazo. Abrahamu aremera kuko yumva ijwi ry'Imana ryamuhagurutsa kugira ngo muri we hazakomokemo icyama, hazakomokemo ubwoko, kugira ngo abigereho nawe yimutse afite intego y'ibintu bibiri. Icya mbere, yaragiye yubaka ibicaniro ahantu hose, ariko ibicaniro bifite intego ya mbere, gusenga, kuramya no guhimbaza Imana. Ahantu azaramiriza Imana, ahantu azasengera Imana. Mwene data, mu buzima bwawe ugomba kugira igihe cyo gusenga no kuramya Imana. Mu ijwi ryawe, mu magambo yawe menshi cyangwa makeya, ugomba kugira ahantu, ugomba kugira umwanya wo gusenga, wo kuramya no guhimbaza Imana. Icya kabiri, ugomba kuba ahantu hakwiriye, aho uzajya gukiriza Imana amasezerano yaguhaye. Ibyo bintu biri nubikora, ibyo ni icya gatatu kizaba cy'uteka Imana, kumva amasengesho, kwakira kuramya no guhimbaza kwawe no gusoza amasezerano yawe. Mwene data rero, turi mu gihe cy'umugisha, muzirikana ko uri umunyamugisha. Nubizirikana rero icyo gikora ni cyane n'iki, urubaha Imana n'umutima wawe wose, n'ubugingo bwawe bwose, n'imbaraga zawe zose. Kandi menya yuko inzira z'Imana zitandukanye n'inzira z'abantu. Icya kabiri, menya yuko noneho kubaha Imana bigomba gusumba ibindi byose byubaho. Icya gatatu, menya ko Imana yakora ikintu icyo ari cyo cyose kugira ngo isoze imigambi yayo mu buzima bwawe. Kubaha Imana. Noneho rero tugeze kwa Abrahamu, ngiye kurangiza kuri ibintu bibiri bituma Imana ikora nta blockage, nta nzitizi n'imwe. Icya mbere ni uko ufite ahantu usengera Imana, ukayiramya, ukayihimbaza. Icya kabiri ni ukuba ufite ahantu wibukiriza Imana amasezerano yaguhaye. Aho hantu iyo hafite rero, Imana nayo iravuga ngo uri umuntu yabimenye, ikaguha umugisha. Yesu ashimwa cyane. Reka ndavuge ku hantu Abrahamu aho ageraga hose yubaka igicaniro, hotel, igicaniro. Mu gihe ko Eliya ajya kumanura umuriro, yubatse igicaniro, acubaka neza, aracyubaka. Imana amanuka ku gicaniro, umuriro umanuka ku gicaniro. Kandi igicaniro yabwiye ushize ku gicaniro ari ahantu Imana imanukira, n'abantu bakazamuka bakahahurira, kugira ngo Imana bakemure ibibazo, Imana yumve gusenga kwabo, Imana yumve kuramya no guhimbaza kwabo, hanyuma Imana ikasubiza ibyifuzo byabo. Mu rusengero, ku gicaniro, n'ahantu tuzamuka tugahurirayo twese.
buri muntu wese azanye amashimwe mu mutima we, buri muntu wese afite amagambo kuramya no guhimbaza Imana, buri muntu wese afite ibyo agiye gutura Imana, agiye kuyisaba, agiye no kwishimira. Kandi ni ahantu noneho twibukiriza Imana amasezerano yacu, hanyuma Imana ikaza nayo ikabikora. Ni mu rusengero, ni ku gicaniro. Niyo mpamvu bene data, numenya kuri umunyamugisha, uzazirikana ahantu Imana yaguhaye, uzabaka igicaniro gikwiriye. Mwibuke yuko ahantu haba umwanda ni ahantu umwami cyangwa se umutware le seigneur de mouche, umutware w'isazi atura. Niyo mpamvu urusengero rw'Imana rugomba kuba propre, encore très propre. Bene data rero, ndabashimira ku bwitange bwanyu twubaka, ariko nanone tubabwira ngo abatariyemeza bakomeze, kandi niwiyemeje Imana imushoboze akomeze, kuko muri kino cyumweru kigiye turimo bagiye gutangira kuza kudusura. Nibasanga tudakwiriye azadufungira kugeza igihe tuzaba dukwiriye. Nimuze dukora ibyashoboka vuba na bwangu kino cyumweru, hanyuma turangize dushyire amakaro, wenda bazasange hari ekra harimo kugaragara. Niba Imana kugira neza muri data, uyubahe, uyikunde, uyizere kurusha ibindi byose, kurusha amafaranga, kurusha ubutunzi, kurusha ibyo ufite byose, hanyuma Imana ushyire hejuru ya byose. Icyo nzi cyo, Imana yabiguhaye izakubira inshuro 7. Turi mu kwezi kwa 7, aho Imana igiye gukora ibintu bikomeye cyane. Imana yahaye Aburahamu imuha imigisha 7. Imana yahaye Naaman exercice 7. Hanyuma 7 rero harimo ubutunzi bukomeye cyane. Mwene data, zirikana kuri umunyamugisha, ariko umugisha hari uwo guhaye Uwiteka Imana. Imana ibwira Aburahamu ngo mpereze umwana wawe w'ikinege wenyine. Aburahamu ntabwo azi yazuba yamufashe aramutanga, afata inkota aramanuka, ajya kwimucumita, marayika amufata akaboko, asanga uruhande yamutegura igitambo. Mwene data, Imana irirahira. Nifuza yuko twakwakira Imana ikirahira ko twayikoreye ibintu bikomeye cyane. Nimuze rero twubakira Imana igicaniro, aho tuzayisengera, aho tuzayiramiriza n'imbaraga n'umutima n'ubushobozi bwose. Hanyuma tuyibutse amasezerano yacu, nayo ize idukorera ibikomeye cyane. Icyo nzi cyo, hanyuma yo kuza urusengero, muzarebe ibyo Imana igiye gukora sasa, igiye gutabara, igiye kugaragara. Hari muzayibona imbona nkubone ishimwe ry'Uwiteka Imana, kandi ishimwe ry'abantu Imana irimo gukoresha nabyo gukoresha. Ishimwe ry'Uwiteka mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha rero, zirikana kuri umunyamugisha mu izina rya Yesu.